Gıtı bir şang. Nike cheese. Sen cheese açıyorsun yine kız. Komi rakasa mı yandak? Hop dreamer komeza ruje zahantu heza nya ngo tuzahurire kwa Jipri. Eh kwa Jipri. Umva sakindi. Eh. Nkeka yuko naringize ngo du hosting space umfashe. Utanga makuru hari tuvuga ibihari n'ibyabaye. Ariko dutabarize abantu bacu. Barashize pe. Bari kuraswa abantu bacu ubu ngubu ngira ngo mwabonye iki tweet yakozwe n'abarabaza rendo ivuga yuko uyu munsi bari butera batutse amabuye bari muri Goma ngira ngo bamwe harabayibonye ikindi nuko babandi bashaka kutumara baba nyemera bafite ciwa banyiri ciwa mukanya bagiye gukora propaganda yo gutsembatsemba abatutsi ingungu bagiye kuyikorera kuri radio RCA ya ngungu iryo ni itangazo bacishije ahagaragara turarifite dufite kopi yaryo numva rero ubwo dufite abahanga nka Shalom hano kwa wahinduraga titre tukandikaho nibura nkuruza chiwa/abanyemera imarishije abatutsi muri propaganda yo kumarisha abatutsi ngungu muri masisi cyangwa se nahandi kuko ntabwo ari reka nguhereze itangazo yemwe nawe nyine miski yavuze ko azakora oya ntabwo ari iryo ni irindi reka ndibereke ibereke ni irindi rwose ryo rifite n'imbaraga ufite imbaraga cyane ku buryo ki ni propaganda ikomeye igiye gukorwa mu kanya ikakorwa n'izi nsoresore zacu ngo zanze kwitwa abatutsi ngo zikigira abanyemera sinyanka nsoresore nta zindi nkara gato ndanyemera zite Kandibereke ntabwo ndi gupapira rwose Chiwa Atujurayita suwa Jurayita suwa Udukatfish twabo nsigaye ntuzi dore baje kota Baje kota ikise ko ibyabo twabije Baze bicara inyuma Nibaze bicara inyuma ibyabo turabivuga nta kibazo. Noneho reka nkaguhereze. Reka yuko mbishyize muri post zanjye. Ndebe. Abacari bagiye bandi postinga kenshi sinzi niba muri bubibone. Ariko nari hashyize. Yahagiye mwaribonye okay ngira ngo riranditse rityo riti icyo ni ikimenyetso cya ciwa iyo ni logo ya ciwa iri hejuru ciwa abatazi ciwa ni bamwe mu batutsi bari amafaranga gisegeti yabahaye nyuma yo kubona amaze kumena amaraso menshi amaze gutwika inzu nyinshi amaze kunyagisha inka nyinshi hanyuma bamwe mu bisambo bya bene wacu b'abatutsi harimo Muhizi Muheto harimo Munyantore Bodwe harimo Kayogera Ndahiriwe harimo Benjamin Mwangacucu harimo Kajambere Felix harimo Ndahiriwe Kayogera n'abandi ntavuze ni benshi mu rutonde runini namugira neza abashyirwanda abo bantu bamaze kwishyira hamwe gisegete abahereza amafaranga basinyira ko bazazimanganya izina umututsi mu rwego rwo gukingira ikibaba gisegete igihe imiryango mpuzamahanga izabimukurikiranye ibyo yabikoze apanga uwo mugambi kuko yari amaze kubona amaraso y'inzirakarengane amaze kumena
ni ukuvuga ngo kuri bo ikibazo si umututsi ahubwo kuri bo n'umuntu wese ushyigikiye umututsi. Iyo tuvuga ibi ntabwo ari ironda koko. Dufite abahutu twaturanye, dufite abahunde twaturanye, dufite imfura nyinshi twaturanye zitandukanye n'andi z'amoko atandukanye. Ntabwo twebwe twigeze tubiba urwango cyangwa ngo tubibishye ari hirya no hino, oya. Ariko aba basore biyemeje gufatanya n'umujyanama wihariye wa Perezida Gisegeti uwo bita Otobahizi, muranyumva hano? Muranyumva? Sakindi uranyumva? Yego ndakumva. Turi kukumva. Biyemeje gufatanya n'uwo bita Otobahizi. Uyu Otobahizi ku batamuzi yagambaniye mwanga cucu mbere yuko afungwa h'umwaka, avuga yuko ngo atunze imbunda mu rubaya kandi ari ukumubeshyera. Uwo mwumvishe uriya mu generali bavugaga wapfuye nani wo muri Nyatura niwe wagiye afata ziriya mbunda bazitaba mu murima wa mwanga cucu, bamaze kuzitaba bamugereka hiyo dosiye. Uyu yari chef kutimye irucuru, hanyuma aza kuzamurwa ajya kuba depite muri Kongo. Yabaye umujyanama wihariye wa Gisegeti. Uyu mugabo Otobahizi muzakurikirana amagambo yagiye avugana y'urwango gusa niwe wavuze ngo bariya abantu bashyinguye mu rwibutso rwo ku Gisozi ngo ntabwo ari amagufa y'abantu ngo ni amagufa y'inyamaswa. Akomeje kuba ari inkuru aryohewe, ageze aravuga ngo Pliton si amagufa y'inyamaswa ngo ahubwo ni amagufa y'abahutu ngo bakorewe jenoside hariya. We afite urwango ndengakamere muri we, rero niwe wagiriye Gisegeti inama amanipira ba Muhizi, amanipira ba Baudouin, amanipira ba Ndahiriwe, amanipira ba Benjamin Mwanga Cucu, amanipira ba Felix Kajambere. Abo bose bariye ku mafaranga Gisegeti yatanze, amugira inama amubwira ko aramutse abicishije muri izo ndorerezi zabo ibyo bivuga momo, nibura hari icyo byatanga ko bamukorera mobilisation. Ariko hari abahagaze mu nzira nziza barabyanga, bamaze kubyanga baravuga bati no, ibi bintu ntago tuzabyemera, ntago tuzemera yuko ubwoko bushiraho muni murangiza mwebwe mu buzimanganye, oya ntabwo tuzabyemera. Ngira ngo mwarabibonye, none mwabonye ukuntu mu minsi yashize hasohotse icyegeranyo cyasohowe n'abasore kuri Facebook bitwa ngo ni Kivu Boys. Kivu Boys iherutse gusohora icyegeranyo igaragaza neza ko umugambi biyemeje bagasezerana imbere ya Gisegeti wabananiye wo guhindura izina umututsi, bityo ko nibadakora ibishoboka byose ayo mafaranga bagomba kuyazira. Noneho bigeze aho ubu ngubu kugira ngo barebe baracyakoresha za mbaraga zabo uko bashoboye, bari kuzikoresha hasi hejuru. Radio y'abaturage cyangwa se radio communautaire ya Ngungu yitwa RCA bamaze kuyinfluensa. Ndaza kubabwira abanyamakuru baho, mbabwira uwayishinze iyo radio, noneho mbabwira n'abanyamakuru bayikoraho n'abakuriye iyo radio. Aba bagabo reka mbanze mbabwire iyi radio RCA. Iyi radio RCA reka nyibabwire iyo ariyo. Iyi ni radio communautaire cyangwa se radio y'abaturage ya RCA ya Ngungu. Iyi radio ikorerwaho n'umuntu wese ushaka kugira icyo atambutsa abwira abaturage. Iyi radio irumvwa cyane. Uwayishinze ni umudepite. Uwo mudepite yitwa Mugiraneza kandebe izina rye yitwa Mugiraneza nde kandebe mwihangane gato yitwa one second yitwa Mugiraneza Jire. Yes, ni depite nasiyonari, niwe wayiguze ayiha abaturage.
amaze kuyiha abaturage, aba baturage bayikoreraho kuvuga ngo nyuma yaho iyi radio imaze kuba radio communautaire, uyikuriye yitwa president w'i radio yitwa uyikuriye yitwa Giti, bamwita Giti. Hanyuma ifite abanyamakuru batandukanye ikoraho uwo bita Bovary. Bovary namubonye hano, ndetse nkeka yuko ari mu bantu bari bukoresha icyo kiganiro. Namubonye hano rwose cyagige nari impostinze, sinzi aho yahisajya anahisembura network, ariko bari muri bamwe bari bukoresha ibyo biganiro. Ni ukuvuga ngo biteguye mu kanya guhostinga Bodwe na Bodwe Rutarindagira wo muri Texas, biteguye guhostinga Muhizi Muheto mu rwego rwo gukora propaganda rwo kwangisha abandi bantu abatutsi, bo bavuga ko atari abatutsi ngo ari abanyemera. Bavandimwe, ibi ngibi ntimubigire ngo ni imikino, kuko biraza gukurura amakimbirane cyane muri kariya karere, mu gihe n'abatutsi bari bahari bari bifitiye agatekano gake kadashinga, bakaba bagiye gukora indi propaganda noneho yo kubamarisha. Iri tangazo baryanditse ngo iki? Baryanditse ngo twifuje kubamenyesha ko ejo tuzakora ikiganiro tugahuza umurongo wa radio y'abaturage ya Ngungu. Bari gushishikariza abantu ngo mbifurije kuzasangira natwe ikiganiro cyiza kigamije gusobanurira abaturage bacu ibyago u Rwanda ruteza abavuga ikinyemera benshi bitiranya n'ururimi rw'ikinyarwanda. Bavandimwe, niba tutagushije ishyano ngo aba bantu bavuga ikinyemera, ndagira ngo mbahe urugero. Umugabo witwa Haguma Haguma, uyu mugabo witwa Haguma ni interahamwe kabombo. Uyu mugabo witwa Haguma atuye Arizona. Uyu mugabo hamwe n'abahotobahizi hamwe n'abawundi Modeste mwakunze kubona hano, niba bazanye imvugo bwa mbere bayizana muri komunote y'abahutu yitwa Igisenge. Baravuga ngo mu rwego rwo kwitandukanya n'abanyarwanda ngo turasaba ngo ministre ngo ushinzwe communication ngo adufashe ngo aduvanire ururimi kinyarwanda, ngo amenye ko twebwe tutavuga ikinyarwanda ngo tuvuge igihutu. Muri kubyumva? Aba bagabo bamaze kubihimba Otobahizi ariwe mujyanama wabo, hanyuma gipfa Muhizi wacu Muhizi Muheto, Ndahiriwe Kayogera, Bodwe Rutarindagira, Mugiraneza Bashirwanda, Felix Kajambere, Benjamin Mwangacucu n'izindi ndorerezi nka bamunya nka nshimiye wiyita Munyazesa. Ubwo nawe ndaza kubabwira ibye neza kuko nabikusanyije, ndabifite ahantu biri nabikusanyije. Abo bagabo nshimiye we ni uwo kuvugiramo ko ntabyo yashobora, donc niwe radio banyurizamo ibyabo byo kuvuga. Abo bagabo nibo bicaye bakora inama baravuga bati tugomba guhindura izina umututsi mu rwego rwo kurengera Gisegeti, tugahindura imvugo ikinyarwanda mu rwego rwo kwigana abahutu ngubwo abo bazanye ururimi igihutu. Ngaho namwe mumbwire bene data, ni ukuvuga ngo muranyumva hano? Yego. Umucari wari umpamagaye ariko ndamukubye. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu mu kanya bagiye gukora ikiganiro, nibamara gukora ikiganiro bakore mobilisation. Ni ukuvuga iyo mobilisation namwe murayumva. Nibakora mobilisation, ese muratekereza biri bubyare iki? Nagiranga ngo wenda udufashe uhindura ako gatitre ushyireho ako k'abanyemera muri propaganda yo kwicisha abatutsi mu karere ka Masisi. Waba umfashije rwose, ntacyo byagutwara. Nkeka yuko noneho abantu bakavuga kuri iyo titre ni ugutabaza. Ngiye gushyiraho indi, murebe akandi kantu tweet abazarendo bakoze, reka nyishyireho nayo, kanyishyireho iyo tweet, abazarendo bakoze. Muhire, yes.
niba ariyo ya letter ngiye wayishizeho iri sensitive iri sensitive niba wayipininze hariya kubera ko namublotse wenda wasanga ariyo mpamvu ntari kubibona ariko niba ariya nimwe nyiringoma yanditse nimwe nyiringoma ya postinze imeze ite ntago nyiringoma yaramburutse ntago nyamukurikira yaramburutse oya nange nayirebye nimwe yanditse ngo itangazo twifuje kubamenyesha gutyo yego umva mwire harimo na yeye ni twifuje kubamenyesha yego afite kuna jaye kinisha ke agakina na social media yanditse mu ngoma nyiri ngoma muri real logo ntago ari siwa nyiri ngoma yanditsemo nyiri ngoma ariko nubwo yanditsemo nyiri ngoma wabimutegetse ni gusa kubisobanuye neza mukanya bavuze ngo ni radio banyuramo bari kuvuga niwe muyoboro wabo w'amakuru urumva rero niwe wabikoze ariko ababimutegetse ni ndahiriwe ngewe ndahiriwe yampamagaye kare icyo kintu tukivuganaho tonirwa kucyumvikanaho ndamubwira nti genda mujye kumarisha bene wanyu mwiyemeje kutaba batutsi agenda agiye kubamarisha nanjye mubwira yuko ndi bukore ibyo nshoboye icyo kintu kuva kare cyari gihari kuvuga ngo niba bashobora kumpamagara bakabimbwira yuko ngo bagiye gukora propaganda ngo mu rwego rwo kwihimura ngo kubatutsi nabari abatutsi reka noneho turebe gusa icyambabaje ntago mukizi sakindi wamfasha ugahindura iyo titre wakabyarawe twari cyo nagusabye ndi kubikora niba ari urwego rwo kwihimura kubatutsi birambabaje cyane kubera ko iki kintu kiraza gukomera bitewe n'uko bagiye gushyirisha bene wacu